Hello, nongeye kubaha ikaze ku Nkuru TV, aho tugiye kurebera ubusobanuro bw'izina Aline, tukareba imico n'imiterere ikunze kuranga abafite izina rya Aline. Mpa ikaze abo dusanganywe kuri iyi channel y'Inkuru TV, n'abashyashya mwese mbahaye ikaze. Abashyashya mbasaba ko bakanda ku nzogera y'umweru bagakora subscribe kugira ngo bajye bahora babona ibiganiro byacu uko tugiye tubisura umunsi ku munsi biboroheye. Kandi n'abo dusanganywe basabe gukora like, bakande ku gipfunsi, banatwandikiye muri comment mudusharinga ibitekerezo byanyu. Aline rero ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikidage ku ijambo Arthur risobanura umunyacyubahiro. Aline ni umukobwa urangwa no kwihangana mu buzima bwe, areba neza, ni umunyakuri, agira amatsiko kandi akaba ari wa muntu ugira kwitanga muri we. Aline ni umukobwa ukunda umuryango we akawitaho, kandi aba yumva ko yakorana n'abandi bagashima ibyo akora. Akunda gutembera ahantu nyaburanga, ni umuntu utagorana wumva ibintu vuba. Ahora afite icyizere n'intumbero by'aho yifuza kugera. Aline rero ni umukobwa cyangwa se umumama ugira ibanga, ubona ibintu mu buryo bwiza kandi ugira umwete mu byo akora byose. Ni umuntu byoroshye guhindura kandi utagipfa gucika intege. Akunda kwigenga no kuba mu mwanya utuma yisanzura, akavuga kandi agakora icyo ashaka cyose. Ahorana imigambi yo gutera imbere no gushakisha amafaranga mu buzima bwe, kandi ntiyihanganira abanebwe kuko we aba yumva yakora cyane. Aline rero uzasanga ari wa muntu udakunda abantu bamutesha umutwe. Iyo arakaye bimara igihe kirekire ngo bimushiremo. Agaragaza amarangamutima ntacyo biba bimubwiye kuba yagaragaza ko ababaye cyangwa se yuko yishimye. Aline ahora arangwa no kwicuza iyo hagize ibitagenda neza mu byo yifuzaga. Usanga ahora muri we avuga ati iyo mbimenya. Nizere yuko rero Aline bose aho bari banogewe n'ubusobanuro bw'izina ryabo. Nsaba abakunzi bacu
badukurikirana umunsi ku munsi, yuko mwakora like n'abashyashya please mugakora subscribe. Amahoro y'Imana abane namwe rero aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye. Bye.